Ntabwo Kiyovu Sports yigeze yicara itagiye kurambagiza. Ibi byose byakorwaga na wing y'ubuyobozi ijya kudiringa no kugira ngo izabone uburyo iva mu bihano bya FIFA, ariko wing yitwa staff technique, technical staff ya Kiyovu Sports ngo yarambagizaga. Bambwiye ko muri Kiyovu Sports ubu tuvugana hari abakinnyi batatu ngo b'Abarundi bateye ubwoba, harimo umuwinger n'umumediyateri ngo bakomeye cyane, n'undi mukinnyi ukina inyuma, b'Abarundi batatu ngo bari buhite basinya amasezerano. Hanyuma kuri kabiri, Kubwimana Cedric watandukanye na Mukura, warangije amasezerano, Mukura ntimwongerere. Kubwimana Cedric ni umukinnyi uri businye muri Kiyovu Sports. Kabiri nziza. Barabonye umukinnyi mwiza yatsinze pe. ibitego 5 n'ama assist 3. Ni umukinnyi wari ufashije Mukura ibintu biremereye Remplacement cyane. nziza cyane kuri Yego. Mackenzie. Muri Mukura, impamvu atongera amasezerano kuri Bwana Cedric yarabagoye bijyanye no kongera amasezerano, donc ntabwo bumvikanye. So abandi bakinnyi bose muri Kiyovu Sports barahari. Uyu munsi Kiyovu irahemba. Uyu munsi nibwo byari biteganyijwe kandi ko Kiyovu Sports itangira imyitozo. Cyane ko umutoza Joseph Ubusa yahageze nijoro, ugera i Kigali uyu munsi. Byanze bikunze bakaniye ngo bashake batangire imyitozo uyu munsi. Hari urutonde rw'abakinnyi mfite ba Kiyovu Sports ubu. Ndabafite bagifite amasezerano, harimo n'abayifashije umwaka ushize, kubera ko mu izamu Nze Rwanda Jimmy Jihad yari yasoje amasezerano, ariko nk'uko ukuntu bagiye bishyura abakinnyi mu bipengere, hari udufaranga bamuhaye kugira ngo yemere yongere kongera amasezerano. amasezerano. Ndizeye Eric arahari w'Umurundi, Iracyadukunda Eric arahari, Kanavara arahari kuri gatatu, Kazindugi arahari aracyafite amasezerano, Mbonye Regis arahari, hanyuma kandi uwo bita Mukunzi Jibril nawe afite amasezerano. Mo hagati bafite Masengo Tansere nawe aracyafite amasezerano, mu gihe kandi niyo nkuru Ramadhan Rama nawe afite amasezerano, Gakuru Matata ndetse na Sharif Bayo, ariko we hariho utuntu two kubibazaho cyane ko ashaka kuyaseza, mu gihe kandi Muhozi Fred nawe amasezerano azarangira mu kwezi kwa mbere karacyahari, mu gihe Cedric Nizeyimana, Juma Nsabimana Denis ndetse na Lareku Alfred w'Umugande nawe afite amasezerano. Ya, ntabwo Kiyovu Sports yigeze yicara itagiye kurambagiza. Ibi byose byakorwaga na wing y'ubuyobozi ijya kudiringa no kugira ngo izabone uburyo iva mu bihano bya FIFA, ariko wing yitwa staff technique, technical staff ya Kiyovu Sports ngo yarambagizaga. Bambwiye ko muri Kiyovu Sports ubu tuvugana hari abakinnyi batatu ngo b'Abarundi bateye ubwoba, harimo umuwinger n'umumediyateri ngo bakomeye cyane, n'undi mukinnyi ukina inyuma, b'Abarundi batatu ngo bari buhite basinya amasezerano. Hanyuma kuri kabiri, Kubwimana Cedric watandukanye na Mukura, warangije amasezerano, Mukura ntimwongerere. Kubwimana Cedric ni umukinnyi uri businye muri Kiyovu Sports. Kabiri nziza. Barabonye umukinnyi mwiza yatsinze pe. ibitego 5 n'ama assist 3. Ni umukinnyi wari ufashije Mukura ibintu biremereye Remplacement cyane. nziza cyane kuri Yego. Mackenzie. Muri Mukura, impamvu atongera amasezerano kuri Bwana Cedric yarabagoye bijyanye no kongera amasezerano, donc ntabwo bumvikanye. So abandi bakinnyi bose muri Kiyovu Sports barahari. Uyu munsi Kiyovu irahemba. Uyu munsi nibwo byari biteganyijwe kandi ko Kiyovu Sports itangira imyitozo. Cyane ko umutoza Joseph Ubusa yahageze nijoro, ugera i Kigali uyu munsi. Byanze bikunze bakaniye ngo bashake batangire imyitozo uyu munsi. Hari urutonde rw'abakinnyi mfite ba Kiyovu Sports ubu. Ndabafite bagifite amasezerano, harimo n'abayifashije umwaka ushize, kubera ko mu izamu Nze Rwanda Jimmy Jihad yari yasoje amasezerano, ariko nk'uko ukuntu bagiye bishyura abakinnyi mu bipengere, hari udufaranga bamuhaye kugira ngo yemere yongere kongera amasezerano. amasezerano. Ndizeye Eric arahari w'Umurundi, Iracyadukunda Eric arahari, Kanavara arahari kuri gatatu, Kazindugi arahari aracyafite amasezerano, Mbonye.